ikibazo cy'urukundo. Abantu benshi bakunze kwibaza niba urukundo rubaho cyangwa niba ntarubaho. Muri iyi minsi ho ikibazo gikomeje kuba ingorabahizi. Abantu bibaza niba urukundo rubaho cyangwa niba rwarashize. Abantu bakaba basigaye bakunda ibintu. Mu by'ukuri ariko urukundo rubaho. Urukundo ruracyariho kandi urukundo ruzahoraho. Abakundira abandi ibintu nk'abakobwa bakundira abahungu amafaranga n'imitungo, cyangwa abahungu bakundira abakobwa imitungo yabo n'imiryango bakomokamo, ibyo ngibyo ni nk'isi imwe iboze ituma igitebo cyose kibora. Ariko mu by'ukuri urukundo ruriho, ntawabyibagirwa kandi nta mpamvu yo gusubiza urukundo inyuma. Cyokora ujye witegereza urebe niba agukundira icyo uri cyo cyangwa niba agukundira ibyo ufite.